twari tuzi ko abantu abarokotse genocide yakorewe abatutsi batuye Kivugiza ya Kigali bemeza ko kugira ngo genocide yakorewe abatutsi igira ubukana burenze uruhare runini rwabaye rw'itangazamakuru dore ko bamwe mu banyamakuru bagize uruhare runini muri genocide yakorewe abatutsi bare batuye ku Kivugiza nkuko no sisi tuse abivuga mu mateka yaranze ako gace ahanga iruhande turi yinzu mubona yari batswe mu gihe twahita Imana Noheli yari umunyamakuru mukuru cyane kuri radio RTM ya radio rutwitse muzi yakoze akazi gakomeye cyane muri genocide yakorewe abatutsi kugira ngo ikangurire aho tukwica abatutsi akaba mubari barimo cyane ndetse hano kukivugiza Noheli ituma no umuntu uzwi cyane wagize uruhare rukomeye cyane mu mateka abera ahangaha ariko se wenyine wuko hari n'abandi benshi ndibuka umunsi umwe mvuye mu rugo nshaka kujya hariya nkubita n'igitero cya Noheli bageze hari umwana witwaye Nodu wari utuye hariya yarapfuye baramwishe ne wambwiye ati Bosco ati hunga ngewe numvaga ko ibyo bintu bidashoboka kumuturanya ashobora kwica uwundi gutanga igisho suzuye urwango n'amacakubiri ni bimwe mu byaranze umwuga w'itangazamakuru muri icyo gihe RTL mundi yakurikiraga umunsi ku wundi uburyo bwicanye mu kugenda ku buryo rwose yageraga ndi gihe igira abatasima karitse bagenda bayirangira abantu giye bari kuburyo yavugaga abasigaye ahangaha uhisha ahangaha yashaga amakuru ahagije cyane kuburyo amakuru yose yavugaga yabagarangira abicanyi wabonaga bisa nkaho biteguye naho abatuye Kivugiza kimwe n'abari mu mwuga w'itangazamakuru muri iki gihe basanga hari ikitangazamakuru rikwiye gukora kugira ngo abanyarwanda babane mu mahoro icyo ryadufasha nuko njya mutanga amakuru koko neza cyane cyane ku bijyanye na genocide mugatara amakuru ari ku bikorwa birimo byo kwibuka kugira ngo bidufashe kugira ngo amakuru abikwe neza koko y'ukuri ku byabaye muri genocide yakorewe abatutsi 1994 uyu munsi rero itangazamakuru nta kindi rikwiye gukora uretse gukora ibyiza rikanyuranya n'iby'itangazamakuru ribi ryakoze rikigisha umwe n'ubwiyunge rikigisha abanyarwanda rikabavugira ibibazo kugira ngo bishobore kugera ku bayobozi babikemure nicyo itangazamakuru rikwiye kuba rikora rigakora kinyamwuga kuko abanyamakuru nka bariya twabonaga ba Noheli n'abandi ntago babaye abanyamwuga twebwe abanyamakuru icyo dukwiye gukora no gukosora amakosa yakozwe na bagenzi bacu amakosa ba Noheli bakoze na babemereki babiburwango n'amacakubiri mu banyarwanda bagatuma genocide igira ubukana nk'ubwo yagize twebwe abanyamakuru kuri iki gihe tugomba gukosora ayo makosa bakoze Komisiyo y'Igihugu yo kurwanya Jenoside itangaza ko itangazamakuru ry'ikigeri itagomba gutandukanya n'umurongo igihugu cyashyizeho w'iterambere ry'abaturage ubutumwa rero nuko nkuko imiyoborere myiza iki gihugu yerekana icyerekezo cyiza kuri buri munyarwanda itangazamakuru rigomba kuba zimwe mu mbaraga zituma iyo miyoborere irushaho kuba myiza icyerekezo kikaba kimwe mu rwego rwo kubungabunga amateka yaranze bimwe mu bice bya Kivugiza mu gihe cya genocide yakorewe abatutsi abarokotse genocide muri ako gace basanga ari ngombwa gufata neza uduce twaguyemo abazize genocide mu rwego rwo gusigasira amateka yaranze Kivugiza Leonce Nyirimana I Kigali